Ese nawe bijya bikubaho ukagura megabyte, ukizifungura gato mu masegonda makeya cyane zikaba zishizeho? Megabyte waziguze amafaranga menshi, cyangwa se waguze n'iza 500, ariko ukizifungura amasegonda makeya cyane, nta video nyinshi urebye cyangwa se nta kintu cyinshi wari wazikoresha, ukabona zihise zishiraho. Ikibazo ngiye kwereka igisubizo. Nibyo kibazo nawe ujya uhura nacyo. Nimba utari wanahura nacyo, iyi video yirebe kugira ngo n'igihe kizaza uzajya ubona uburyo ugikemura. So ngiye kwereka uburyo ki megabyte zawe zishira vuba, nkwereke impamvu, nkwereke n'uburyo wabyirinda. Nizere ko iyi video nawe uri buyikunde. So mbere ko dutangira iyi video, kanda subscribe nimba uri mushyashya, ukande like. So ikintu tugiye kureberaho ni ikintu kimwe cy'ingenzi cyane. Urafata phone yawe ujya muri Play Store, app Play Store. Okay, Play Store urayikandaho. Numara kuyikandaho ntabwo biri butinde, urahita ukanda ahangaha mu nguni ku gafoto kari mu nguni uruhande rw'iburyo hasi. Numara kuhakandaho, uhita ukanda hejuru kuri profile yawe ahangaha hejuru, nizere kuba kuhabona. Urakandaho maze uscrolling gatoya urebe muri setting. Ahangaha kuri setting uhakandeho. Numara gukanda kuri setting, urahita ugira ahantu hameze gutya. So ahangaha urahita ukanda ahangaha handitse, ahangaha kuri network performance, data usage for download, auto update, niho ugiye gukanda. Numara kuhakanda, urahita ureba ahangaha, urahita ukanda ureba ahangaha handitse auto update app. Numara kuhareba uhakoreho. Noneho igihe uzasanga bimeze gutyo gutyo nibwo usanga. Niyo mpamvu iyo ufunguye megabyte, application zawe zose zitaziyaupdatinga. Iyo ziyaupdatinze, megabyte zawe zishira vuba. So kugira ngo ugikemure rero, hari uburyo bungahe ushobora gukoresha. Njya kukwereka bubiri. Ushobora guhita uza ukabivura ngaha kuri update over WiFi only. Mu gihe waba ufunguye megabyte, cyangwa se nako mu gihe ufunguye megabyte, data zawe ntizigende, application ntiziyaupdating, ariko igihe ufunguye WiFi akaba aribwo ziyaupdating. Cyangwa se ugashyira kuri don't update app, ukazaza ahangaha ukazaza wa update application ushaka. Ariko icyo nakubwira cyo, washyira kuri ahangaha kuri update WiFi only, kugira ngo nujya ugera kuri WiFi, application zawe zijye ziyaupdatinga. Nibyo byaba byiza cyane kugira phone yawe igire ubuzima, ko WiFi ntabwo megabyte, ntabwo wavuga internet igiye kutishira kubera ngo kuyikonsoma cyane, ibyo ntabwo bishoboka. Ariko nugumisha ahangaha hejuru kuri data, igihe megabyte zawe niyo mpamvu zashaga vuba. Rero iki kibazo nawe gikemure, biroroshye cyane. So nizere ko urakanda ahangaha, maze numara gukanda usubire inyuma, back, biraba byarangiye. Nimba iyi video igufashije, kanda like, umbwire ikindi kintu nazagufasha muri video ikurikira.